ingano yanjye yankozeho mutagira ngo ni ibintu byoroshye uko njya no gusezerana na madam te nuko nasezeranye n'umukobwa munini kandi muremure ntago byari byoroshye bansubijeyo inshuro enye inshuro ya kane ho nari mpuye n'ikibazo kuko assistant burugumestri yangirutseho n'inkoni yaciye igiti kuko nari maze imisi mbazengereza ko nshaka kubaka urugo n'umukobwa mubereka ariko giye bakanyohereza ku ishuri abavuga bafite iminwa kandi umunwa kuvuga ni ku kazi baragura rukagira ngo baragukunze kumbe bari mu kazi kababaga ibi wawe wibwira ko ari inshuti z'umumaro ukabazengurutse inzu yose ukabamenera amabanga ntacusize bageraga kuri umukire none basanze urumukene warashize Wibiraga kari nchutu wonye na hobo baimo bara kutaka Bashaka kicho bagugura hono neva sande na chuba rusha Dere kufuga we niko kazi Umbi nguru we wakazi churanga Muma namba ya wono muma huriro ya woni wawe tigani Zaburi nsha Ranje ubuna ni we You are kugutabara ari upishe biteranganira Abagerageswa nuko babavuka muje mwicecetera Hanyuma bitumye mbivuga gutyo wowe yitega amatwi bari mu kazi kamama kari ni wawe wibwira ko ari inshuti z'umumaro ukabazengurutse inzu yose ukabamenera amabanga ntacusize bageraga kuri umukire none basanze urumukene warashize wibwiraga ko ari inshuti ubonye naho bo barimo baragu Bashaka kicho bagugura hono neva sande na chumba rusha Dere kufuga we niko kazi Umbi nguru we wakazi churanga Muma namba ya wono muma hurilo ya woni wawe tigani Aliko vivore eva fuge nukuri bareke bapa mama ze Umba! Kuwe harandira kuwe
kuvugako wagumiwe nubwo ari to ni wabatumye kubivuga ndavuga meze nabi naho byaba ari to ni wabatumye kubivuga yego amadena kwishe ariko ni wabatumye kutyamamaza Niba bikora batayobewe ko barimo kuguhemukira Babikora batayobewe kwe chamwe kanda yumunaja hinduka Babikora batayobewe kuwiteka iwukuzi kubarusha Nukuri bafita makuru kuwiteka iwukura kuchafu Iti menyi menyi iyo muri kumwe wumva bari kubihamya Uzumba bakubwira bavuga ngo nizibikanzara magi Uzumba bakubwiye ngo ningumba zirabyaraziga heka Baza kuri nkuru z'uwari waragumiwe wabonye umugabo Ya hinduka Uzabaza kusutisa pesa pe Uzumba bakusubije batisoma utinyira mugenge n'ubugenge bwayo Uzumba bakusubije bati imoki tuti tonsa Uzabaza kusutisa pesa pe Uzumba bakusubije batisoma Kiranuti kandi atumugani wakati nze kazaza na menyo ya ruguru nawe babiru tagati nze kazaza ni Yesu wabarokore utinya bakuvuguru mukene bakakuvuguru mukire abahe mukiru rimunda nibareka kwe mukiru uwo barora Areke ntacho bazakora kumugambi mani kufiteho Wibuke kumukira nuti w'Imana betwaho no kwizera Barakubona mw'ishusho y'uyu munsi ariko ejo ntibayizi Ihorere wikirizwe ibindi ni hanyuma Ihorere Okay.
aracyakiza Yesu bamwizeye aracyatanga agakiza mu bagakeneye aracyababarira abanyabyaha aracyakura kujya vuba bamukorera aracyakiza Yesu bamwizeye aracyatanga agakiza mu bagakeneye aracyababarira abanyabyaha aracyakura kujya vuba bamukorera wamukomeye amashyiku yafite aracyariho Yesu naho yagiye araboneka cyane kubamushaka aracyaruhura baremerewe aracyatabara bari mu kaga aracyariho Yesu naho yagiye araboneka cyane kubamushaka aracyaruhura baremerewe aracyatabara bari mu kaga Yesu ni mwiza ntahinduka na mbawe uko yahozeho na n'ubundi kwari kuba mwiringiye aracyahari Yesu nimugume muri we aho ariseriye Yesu ni mwiza ntahinduka na mbawe uko yahozeho amashini batashize yamwongere ahirwa bamwemera bakamukomeraho abo niba yapfiriye aradukunda nimukomere arajya asohoza amasezerano arindisha mu yavuze yivuguruza na mba ahirwa bamwemera bakamukomeraho abo niba yapfiriye aradukunda nimukomere arajya mufugirize impundu Yesu ni sawa yabaramukije nanone bavandimwe mu izina rya Yesu amahoro abe muri mwe mukagira undi mwenda cyane umwe gukundana kuko Yesu yadukunze ikibazo gikomeye nuko aho gukundana ahubwo urwango ruragwira mbese dukora iki mbese tugire dute umuntu wese utuye ku isi kirazira kwabura umwanzi n'umukunzi ariko n'uwo mukunzi bavugana bonye arubigiye gitoya urwandiko rwa mbere rwa Yohani bice bitatu umurongo wa cumi niho hatubwira kudakunda mwene se atari umwana w'Imana iyo ukomeje ukamanuka ukajya ku murongo wa cumi na gatanu niho byumvikana neza ko umuntu wese wanga mwene se ari umwicanyi
totura bavandimwe turanga na dupiki nanje ndi mubemera ko ibi bibyinshi biba kuri satani ari kumenye kwa dushuka kubikora uyu munsi ejo tukaza bizira umenye ko hagati ya satani n'umuntu hari inzigo ikomeye Icyo gituma hora kubita gato kikukande ashaka ko turimbuka Ntumukurikire satani aragushuka Ni mubi Ntugera mu mwijima ndabona aragucocomera Ape Ntumukurikire satani aragushuka Ntugera mu mwijima ndabona aragucocomera Kukahora kere kitiza toku kori chawa Na kere kingaruka za cho Arushu mkwa kusamba nariko na mwereka Kwa raha kuri nda indaro Murugo busamba nyina goya kwereka Na kesho hazafa mubur kwa ye Kagushuka kwichumu nariko na kwereka Kesho zaburi muri gereza Aragushuka nguje kwiba Akaguhisha kura fatir kwa mchungo Mbegu mugomewe Satani namubagira Aragushuka gutandukana nuwo mashakanye na kwereke gutagaciro Akwereke ishusho y'ibyiza byo gukora icyaha na guha ishusho y'urupfu Akwereke uyu munsi ariko ntiyakora ikosa ryo kukwereka ejo hazaza Arakubwira ngo nukora uravunika kaguhisha kw'ejo uzicwa n'inzara Aiwa iwa iwe Mbesu wa mugiri nchuti Numu kurikire satani aragushuka Ni mubi Nugera mwijima tawona aragucocomera Ape Numu kurikire satani aragushuka Kuko Nugera mwijima tawona aragucocomera Garagaza kumugambi wa satana uwo kutichano kuturimbura Yohereje delira kwa Samsoni birangirira kugashinyaguro n'uburetwa Yashoreje kurupfu rwe n'abamushinyagurira bose barazima Yohereza umuntu gucisha uburozi akamuhisha kwabo yica zabasangayo Mbese ubumba bwiriki Oturanga ye atumara Abagambaniye Danieli barapuye ntihasigara n'uwabari mururu Urwango yashize muri Hamani rwatumye havamo n'inzira karengane Yashize ikinyoma muri Ananiya na Safira na n'umwe muri bo warokotse Yoheje hamuno ni gufata Tamari ku ngufu uwo nguwo nawe yarapfuye Tuwe masa tatumara we
bakunda kumbona ndirimba mfite morale cyane maze iminsi ndwaye muri hangana ariko ikingenzi se sukumva ubutumwa ngira ngo Yesu wamugisha hanyuma navuze iburasirazuba gusa arababoze bambaza abatese ni iburasirazuba hehe ko iburasirazuba ari bunini na karere ka Bugesera murenge wa Ririma yego nuwanje nurutse yego hanyuma hano nabonye abantu tuziranye ari babiri bonyine ni babiri gusa ni Nyampinga na Pasteur Ishimiye bo bonyine tuziranye hanyuma mu Pasteur Ishimiye itangira ryo gukora umurimo w'Imana kuri jyewe ari ku mwanya wa mbere mu bantu baritangije ubwo mwumva ndirimba mukumva ariko burya hari ahantu byagiye biva ambwira ko nzakorera Imana naramusetse cyane umuntu wari waturutse iyo ngiyo yambaye ibipantaro binini bigenda bigira bityo abikora hirya ndavuga nti ariko se uyu muntu yavuga ikintu koko kigakunda ariko nubwo nanjye nari ndi kubivuga gutyo nanjye nta muntu wari uri muri jyewe nta muntu wari muri jye ubu mundeba ndubatse umugore n'abana mwari muzi ngo ni umusore ahubwo nta nubwo ndi umugabo muto nta nubwo ndi umugabo uri kubyiga ntabwo ndi umugabo sindi mushyashya mu bagabo yego mazemo igihe imyaka 20 tagira ngo kuba umugabo kwanjye ni ibintu nta ni ibintu ndimo niga cyangwa ndimo ntozwa yemaze imyaka 20 nubatse wabimenya ariko mu byukuri wenda hari igihe hazabaho ubuhamya bwanjye ariko bwa mbere ambwira ibyo bintu nawe yabonaga ko namaze gusaza nari narashaje igihe kitaragera ariko maze kugera mu Mana niyo mpamvu nange mutari kubyumva ntabwo mubyumva ndashaje ariko ntimuri kubyemera nuko namaze kugera mu Mana Imana igahita igira uko niko nibigenza nta munezero naba narigeze mbona mu buzima bwanjye uwo kubana n'Imana hari abagabo babiri njya mvuga Imana na Satani hari abagabo babiri njya mvuga abo bahora bahanganye ugasanga umwe ibyo ashaka si ibyo ndashaka bahora bavuguruzanya abo bose ndabazi buri wese nabanye nawe hari uwo nabanje hari n'uwo nakurikijeho ariko uwo nabanje ni mubi ni mubi pe ni ukuri niba wari ukiri iyo uhita uvayo uyu munsi kwa Satani habi cyane nari nsaziyeyo wenda nihaba umwanya hari igihe nzagaruka nkabibabwira neza kuko uyu mwanya bampaye no kuririmba hanyuma mfite abahungu batatu mfite n'abakobwa bane ubwo ni abana barindwi ariya haruhamagaye Yesu ni ukuvuga ngo arumva bitakunda arumva bidashoboka ariko aho bana n'abanjye madamu wanjye twashakanye ari umukobwa ntabwo yari yarabyaye hanze wenda ngo mbe ndikoreramo n'aba bandi abo bana bose n'abanjye mfite imyaka 45 y'amavuko
yewe rero kubera ko biri kubatangaza biri gutuma nzaguma ku mana ntabwo nzayiva biri gutuma murimo muratuma nguma ku mana mwebwe murimo muratuma nyigumaho ubwo hagati ya bo je ni imana imbere yanyu ubwo turemye gitangaza nibitangaje se uyu azi wacu ari umuntu bari bazanye witwa Nkurikiyinka Elia yaririmbaga indirimbo za Theo nizo yagendaga aririmba amatsiko rero yari yanzanye aho hantu nari nzi ko ari Theo bose babireba wahaje ni mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatandatu nari nzi ko ari Theo wahaje n'uwo wamuruje avuga ntuye umuntu ndi kwancuranga ntamuzi kanzamuke ndagenda nasanze abantu benshi nari umugatolika nari n'umuyobozi w'abaririmbyi bose muri paruwasi ninjye watangije muzika ibintu byo gucuranga ibi ngibi bya muzika ibyo bita solfège njya bitangije muri paruwasi gatolika ya Ruhuha navukiye muri kari agace hepfo gatuye mu Irango abantu bahazi urahazi yego hariya hahoze ari muri sekiteri ya gakomeye ariko gakomeye bisigaye ku izina ry'akagari hanyuma murumva ko muri paruwasi nitwaga nk'umuntu ukazi cyangwa se uzwi ndetse muri biriya bihemuza nicyo gihe Padiri Canisius yari yamaze gufata umwanzuro ko ngomba kujya mba kuri paruwasi kubera ibyo bikorwa ubwo natangiye kujya mba kuri paruwasi rero ariko mwebwe mwaje ndi mu rugo hanyuma narahageze mpasanga abantu benshi ikintu kugira ngo ndebe abantu cyangwa se ndebe abangaba bavuga butumwa byansabye kurira igiti arabyiruka amanurira nari ndi mu giti hejuru ngo kari akantu kari hariya mu giti kariya ibiti byari birimo abantu batandukanye ariko ni jyewe yabwiye mu bantu bose bari bari mu biti ni jye yabwiye ni jye yatunze urutoki abivugaho ibi byose yavuze byose ibintu byose mwumva mukanyumvaho ibyinshi ni pasiteri wabivuzeho abandi bampanuriye ariko uyu nguyu ariwe wabanje rero kuba yananagize umugisha umva arambwiye ati ngwino bane natwe mu iteraniro mba numva nje nitabye umubyeyi Yesu rero abaho umugisha ntabwo nabivuga ngiye kubivuga kuririmba sinaririmba reka ndirimbe ubutaha nzaza mbaho ubuhamya murumva ko byonyine buriya jye mfite ubuhamya cyane cyane bw'ingano yanjye ingano yanjye yankozeho mutagira ngo ni ibintu byoroshye ariko yankoragaho njye niyakira njye nariyakiriye pe njye numva nta kibazo mfite kuko njya no gusezerana na madamu te nuko nasezeranye n'umukobwa munini kandi muremure ntabwo byari byoroshye bansubijeyo inshuro enye ariko ku nshuro ya kane ho nari mpuye n'ikibazo kuko asista burugumesitiri yangirutseho n'inkoni yaciye igiti kuko nari maze iminsi mbazengereza ko nshaka kubaka urugo n'umukobwa mubereka ariko gihe bakanyohereza ku ishuri ku munsi wa kane rero ho baciye n'inkoni banyirukaho ndiruka
ariko bamaze kwinjira muri biro nanone bambona ku idirishya ubwo abandi basezerana babanje kureba mu ndangamuntu ngo barebe imyaka yabo gisiko byagenze kugira ngo nsezerane nasezeraniye ku ifishi y'abatisimu kubera ko Kiliziya Gatolika ibatiza impinja amahirwe nagize rero nuko ababyeyi bambatije nduruhinja ifishi y'abatisimu rona batijweho niyo yagaragaje igihe navukiye kuko igipande cyo nta cyari kigihari niyo nasezeraniyeho niyo yatumye nsezerana kuko niyo yagaragaje imyaka yanjye kuko no kuvuga ngo niba narabatijwe nduruhinja rero ntago nabatirijwe mu nda ya mama nabatijwe naravutse iyo fishi yahise ibisobanura rero mpabwo uburenganzira bwo gusezerana n'ubu ngubu iyo ndi kumwe n'abana usibye ko nubahwa mva reka mbabwire mu bagabo bubashywe mu rugo bubahwa mu rugo aho bari cyangwa se bakubahwa n'abagore babo n'abana babo ndimo oya nta kwihagararaho turakijijwe nta kwihagararaho kundi dufite agakiza mu rugo nta kibazo Yesu rero yarakoze mu mumpera mashyi kandi Imana iho umugisha pasteri wantumiye reka ndirimbe indirimbo rero Wawezi isi yu yirebdi buniki
abantu iyo uri muremure bakwita gasongo iyo uri mugufi ngure cyane ubutaka iyo utari nyangufu buri zakayo iyo uri munini ngo dore uko kingana waba mutungura bugwana umuyaga iyo uri nzobe muri gatungu cyangwa kazungu waba uri igikara ngusa n'inkoni iteka urakena ngo ukize nawe akubwira waba ukize ngo wabikuye ikuzimu kugira neza nabyo byajemo agatotsi ugize icyaguhesha aragutaranga uwari inshuti y'umuntu niwe mwanzi we uwishimye uyu munsi ejo aba babaye uwabyaye n'utabyaye bararira umubwire n'umukene ntibanyuzwe tutarigeze ahemuka akiri muto ari guhemuka ashaje ye babawe ibibi nibyo byinshi kuruta ibyiza aba babaye nibo benshi kuruta abishimye reka nkubwire inama kandi yagufasha nubabazwe n'ukwisita buhiriye umuntu wese agendana n'ibimuhiga nugende ukagaruka ujye ushima imana isi wari ishaka ko nta mahoro wagira witsinda n'uguhora wihangana nuko rero yikure mu mubabaro utandukanye umubiri wawe n'ibibi bikuve mu mutima bijye kure yawe ukizwe neza kandi usenga ubudasiba naho ibyo bindi ubona byose n'ubusa ikibirusha agaciro n'ubugingo buhoraho uretse gukizwa nk'abajya mu ishuri umuntu wese akita ku iherezo rye ibyo dukora tukabikora dukiranuka tukishakira ubwishingizi ku mana naho ubundi iby'iyi si naho utatugeza n'ukuri uretse gukizwa nk'abajya mu ishuri umuntu wese akita ku iherezo rye ibyo dukora tukabikora dukiranuka tukishakira ubwishingizi ku mana naho ubundi iby'iyi si naho utatugeza n'ukuri urava mu murongo urahama hirwe uwinyuma
Kaba mumurongo kuza ugaruka mungu bizakurusha. Wowe, shika makomera, unambaru bana, wowe.